Shalom, Kristo Yesu akuzwe. Turi kuwa gatandatu tariki ya gatatu kwezi kwa 12 2022. Kwa gatandatu ni umunsi tuzikana umubyeyi wacu Bikira Mariya. Tukaba turi muri noveni yo kwitegura umunsi mukuru wa Bikira Mariya utasama mu cyaha. Komeza dusabire. Turazirikana kandi n'umunsi mukuru wa Mutagatifu Francisco Saveri umurinzi wiyogeza butumwa. Adusabire uwo mutagatifu kugira ngo natwe tujyane inkuru nziza aho batarayimenya. Abitwa rero ba Francisco Saveri bifurije umunsi mwiza. Isomo rya mbere turisanga mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi umutwa 30:19 kugeza kuri 21 n'umurongo wa 23 kugeza kuri 26. Mbaga y'Isiyoni mwebwe abatuye i Yerusalemu ntimuzongere kurira ukundi. Imana bavandimwe ihanagura amarira. Hari abantu tujya duhura nk'abareba nkatangarira Imana. Ukabona umuntu ararwaye yararembye ariko yiziritse ku Mana. Ukabona umuntu arakennye ariko yiziritse ku Mana. Ukabona umuntu afite ibibazo by'urudaca ariko yiziritse ku Mana. Ukabona umuntu ari mu kazi arahura n'imiyaga n'imihengeri ariko yiziritse ku Mana. Ukunda Imana abona imbaraga nshya kugira ngo amenye uko yitwara mu bibazo, mu bigeragezo, mu byo anyuramo byose by'iyi si. Dore ku isi ihora ijomba, ihora ifite amahwa, ihora yifuza kudutandukanya n'Imana. Hari abantu wagira ngo abandi bishimye barababara, bahora bashaka amahwa yo kujomba abandi, ariko wabugowe uwo muntu ari wowe. Hari abantu bababaye kubera ko wababaje, wabwiye ijambo ribi, rutse kujya kwigisha abantu bambwira ukuntu. Hari abantu bafite ubugome ukamusuhuza akakwihorera, ukamuvugisha akakwihora kamera nk'utakumvise. Mbese barwaye indwara yitwa gahimano. Muvandimwe, guhima abandi burya uhima abandi, ariko burya nawe uba wihima. Ntushobora gusuhuza umuntu ngo umuntu nagusuhuza umwihorere ngo wowe tuvuge ko ufite amahoro. Umuntu atanga icyo afite. Burya ibyo abandi batubonaho badusaruraho nibyo tuba twibitseho. Ufite amahoro arayatanga, kandi ufite ibyishimo arabitanga. Utabifite atanga nawe ibyo afite muri we, kandi burya uzakwima ibyishimo azaba yabibuze mbere yawe. Ntuzamurenganye kuko uzaba umusaba ibyo adafite. Yesu rero muri iki gihe cya Adventi arashaka kuduhoza amarira. Bavandimwe, nta muntu n'umwe kuri iyi si wadukiza ibibazo dufite. Hari ibyo utabasha gukizwa n'abantu, ariko Yesu arabishoboye. Yesu ashoboye ibibazo byose dufite, tubimuhe kandi tubimurekurire. Igihe muzaba mutakambiye Uhoraho azabibuka, nabumva azahera ko abasubiza. Imana niyo gisubizo. Mu gihe gikwiriye izatuba hafi, izadukomeza, izaduherekeza, kandi izadusubiza. Mu makuba azabaha umugati, abaha amazi igihe cy'amage. Ugomba kukwigisha ntazongera kwihisha ukundi. Uzamwirebera n'amaso yawe. Igihe uzaba ugomba kugana iburyo cyangwa ibumoso, amatwi yawe azumva ijwi rivuga inyuma yawe riti dore inzira, nimube ariyo munyuramo. Ibi ngibi iyo umuntu arebye mu buzima bwe arabibona. Hari igihe utazi aho ugomba kunyura, ariko kumva urumuri rw'Imana rurakuyoboye, ukagena no mu mitego ukayisimbuka, ukagena no mu bibazo ukabirenga. Ubwo wagera hirya yabyo ukavuga uti ese ni jyewe cyangwa n'undi? Ariko si wowe, ni Nyagasani.
ni nyagasano gushoboza kuko hari byinshi atunyuzamo tutakagombye kunyuramo ngo tube tugihagaze ariko Imana ni nziza ibihe byose Imana ni nziza kuri bose Imana ni nziza igeraho abantu batagera ikageraho natwe ubwacu tutagera maze imbaraga zayo zikigaragaza urahirwa rero nuyiringira iminsi yose yukubaho kwawe ntabwo uzabura inzira ntabwo uzayoba umurikiwe n'Uhoraho Uhoraho azagusha imvura mu myaka uzaba wabibye mu butaka uzarumbuka umusaruro utubutse karushimishije mu yandi magambo Uhoraho azagutunga umukene aramutunga maze ntiyicwe nibimugeraho byose biteye ubwoba uwo munsi amatungo yawe azabona inzuri ngari arishamo ibimasa n'indogobe bihingishwa biryo ubwatsi buryohereye gabikanwa isuku ku munsi w'icyorezo iminara yose izahirima ku misozi yose no kutununga twose hazavubuka amasoko menshi y'amazi igihe Uhoraho azaba yapfutse ibisebe by'umuryango we akomura ibikomere byawo urumuri rw'ukwezi ruzaka nk'urw'izuba naho urw'izuba rwikubi karindwi nkaho rwabaye urumuri rw'iminsi irindwi Uhoraho azamurikira umuryango we Uhoraho azakumurikira muvandimwe birashoboka ko uri mu mwijima mu kibazo runaka uri mu mwijima mu cyemezo runaka cyakunaniye uri mu mwijima mu kintu mu ngeso yakunaniye mu ngeso udashaka kurekura kandi buza abandi amahoro Yesu ashaka kuzanira umukiro urahirwa numureba numurangamira Zaburi tuzirikana uyu munsi 126 iragira iti hayirwa uwiringira Uhoraho uwo nguwo ntateze gukorwa n'isoni ngaho rero shyira mizero yawe yose muri nyagasani ivanjiri ntagatifu yo turayisanga kwa Matayo umutwe wa 9 umurongo wa 35 kugeza kuri 38 n'umutwe wa 10 umurongo wa 1 kugeza kwa 6 umurongo wa 1 n'umurongo wa 6 kugeza kwa 9a icyo gihe Yesu yazengurukaga imijyi yose n'insisiro yigisha mu masengero yabo akwiza inkuru nziza y'ingoma ariyo ariko akiza indwara n'ubumuga bwose Yesu yazengurukaga insisiro Yesu yakizaga abantu bose Yesu yakundaga bose bavandimwe Nyagasani ni muzima uko yakizaga icyo gihe n'ubu niko akiza n'umwami w'imitima n'umwami w'ineza n'umwami w'urukundo aho ageze ineza irahagera ahageze ibyiza birahagera ahageze umukiro urahagera ahageze urukundo rurahagera yakwizaga inkuru nziza y'ingoma ari nako akiza ikitwa indwara n'ubumuga bwose ni ukuvuga ko yahozaga amarira yabarira abonye iyo mbaga y'abantu abagirira impuhwe kuko bari barushye kandi bameze nk'intama zitagira umushumba bari barushye n'uyu munsi nyagasani hari abarushye benshi hari abaruhiye mu ngo hari abaruhiye mu nzu y'imbohe hari abaruhiye mu bibazo by'ubuzima hari abaruhiye mu bitaro hari abarwaye indwara zananiye abaganga biza amashuri menshi hari abarushye hari n'abaruhijwe n'ingeso mbi ubusinzi ubusambanyi ubujura ruswa akarengane ihohotera n'ibindi nyagasani n'ubu hari abarushye ndagusabye ngo uzubatabare ngo uzubasange uzubahoze uze ubabohore ubakize ibikomere by'umutima nuko Yesu abwira abigishwa be ati imyaka yeze ni myinshi ariko abakozi ni bakeya n'uyu munsi Yesu yabivuga n'uba abakozi ni bakeya
ariko aratubwira ati nimusabe rero nyiri imyaka yohereza abakozi mu mirima ye. Amaze guhamagara abigishwa be 12 abahubasha bwo kuganza roho mbi no kuzirikana no kuzirukana nubwo gukiza indwara n'ikitwa ubumuga cyose. Arababwira ati nimusange intama zazimiye z'umuryango wa Isiraheli aho munyura muvuga ko ingoma y'ijuru yegereje mukiza abarwayi muzura abapfuye ababembe mu bakize mwirukane roho mbi mwahawe ku buntu mutange ku buntu. Yesu rero aratwohereje nta kindi cyo kwisobanura muhaguruke mwese tujye mu butumwa. Nihazagire ugira icyo yitwaza kuko ubutumwa urabuhawe ndabuhawe twese tujye ku murimo. Nyagasani aguherekeze kandi humura muri kumwe iminsi yose y'ubuzima bwawe. Agusendereza umugisha we urakabaho. Come on.